Ibirushya abagabo n'abasore ntabwo biri kure cyane. Tekereza kuba uri umuhungu ukirirwa wiruka ku mafaranga nka ibyo bidahagije. Wamara kwiruka ku mafaranga wayabona ukajya no kukandi gahiga ko kwirukanka ku mukobwa nkaho ari imbwa irimo iriruka ku igufa. Tekereza ibyo bintu. Ndagira ngo mujye mwibuka neza ko at the end of time muri abagabo. Kubera ko umukobwa kugiriye neza cyangwa se ko yakomeje umukobwa gusekeye cyangwa se akwitwayeho neza, ntabwo ibyo bisobanuye neza ko umukobwa gukeneye cyangwa se ngo agukunda. Ntimukajye mubeshya amaranga mutima yanyu ngo namwe mwibeshye. Nta kintu kiriho kibi nko guta agaciro nko kumva neza ko ugomba kwirukanka ku mukobwa utakubonamo icyerekezo cyangwa se umukobwa utagukeneye. Iyo arimo arakubona urimo uramwirukaho, aba arimo arakubona nka kakabwa nyine kari aho ngaho katazi icyo gashaka karimo karirukanka. Icyo ni ikintu kibi buri mugabo wese ashobora kuba yakora. Ikibabaje rero abantu benshi ntabwo babisobanukirwa, babanza gukora aya makosa bakazayasobanukirwa nyuma, ugasanga amarangamutima yabo barimo barayinvestinga cyangwa se barimo barayashora mu bakobwa. Abakobwa nabo bazi kuyakiniraho kweri, bakayakina nk'abakina agapira. Igihe kikaza kugera ukavuga ati nyamaraga ibyo nakoze ntabwo ari bikwiye kuba byakorwa, ariko mu by'ukuri warataye igihe cyaragiye. Ndakubwiza ukuri ko buri umukobwa utagukunda cyangwa se umukobwa udashaka ibyanyu bigira kure ugakomeza kumwirukankaho, ashaka uburyo bwose bushoboka aribuze kuba yagukura mu nzira. Ariko nanone rimwe na rimwe hari igihe bigorana, ariko aba yifuza neza ko utakabaye gukomeza umwirukaho nyine mw'ubwo buryo. Hari imyumvire nk'umusore nshaka ko ukora mu mutwe wawe cyangwa se nk'umugabo. Ntabwo buri muntu wese yagukora, ntabwo buri mukobwa wese wumvishe neza kukunze nawe ugomba kugukunda. Nta dena gufite ryo kuba yagukunda. As long as mwe murakorana ibintu bikaba byarira umusaruro, icyo gihe tega amaso cyangwa se hanga amaso uwo musaruro. Iby'urukundo cyangwa se iby'amarangamutima yawe utazi gukontrola ugende ubishyire hirya. Nimba uri umusore ukaba wumva neza ko utagomba kuba wakiyubahisha cyangwa se gutuma abandi bakubaha, ugiye wumva neza ko uburyo ugomba kuba wafatwamo ugomba kuba wabifatwamo nyine gutyo nyine. Niba barimo baragusuzugura, hagarika kuvuza induru ngo barimo baragusuzugura, kubera ko nyine ukwiye gusuzugurwa nimba wumva neza ko utagomba guharanira icyubahiro cyawe. Numara kuba wabona umukobwa ukabona umukobwa afite bino bintu ngiye kuba nakubwira, byaba byiza cyane ugahita uvaho ngaho, kuko nta byibwira bike azaba gufite, azaba arimo arabona nyine urimo uragenda umumarira umwuka. Nubona umukobwa afite ibi byumviro cyangwa se arimo arakwereka ibintu nk'ibi ngibi, byaba byiza ugahita umenya neza ko nta kindi azigira akora uretse kuba yakubabariza ibyiyumviro. Ikintu cya mbere, nubona uri murandikira umukobwa inshuro nyinshi cyangwa se ukamwandikira message nyinshi we atagusubiza, nushaka kujya witonda cyane, ujye umenya neza ko iyo ni red flag. Icyo ni ikimenyetso kikwereka neza ko uwo mukobwa ntabwo akwitayeho, urimo uramwisiritaho. Kubera ko buriya umuntu ugukeneye iteka ryose ntuzajya umwandikira azajya arwana ko utari bwandike message ya kabiri, iya mbere itarasubizwa. Ariko nanone nubona neza urimo uramwandikira birenze ko we akwandikira, ujye witonda. Abakobwa aho bava bakagira ikintu bazwiho ni amagambo no kuvuga cyane. Rero nimba umukobwa yakwimye amagambo yiwe kandi azwiho ko akunda kuvuga, ndakubwiza ukuri ko nyine icyo ni ikimenyetso cyanjye cyerekana neza ko ntabwo agukeneye. Nimba ubona atagusubiza cyangwa se uvuga cyane kuruta uko avuga, ntabwo ari igisobanuro cyerekana neza ko umukobwa byibuze anakubaha mo gakeya. Ntabwo ari igisobanuro cyanyacyo cyerekana neza ko nta n'agaciro habe na gatoya guha. Nimba ubona wowe ku giti cyawe ari wowe investing amagambo menshi, mbega ugasanga ibiganiro byose niwe ubigiramo uruhare cyane kuruta uko we abigiramo uruhare, ujye umenya neza ko icyo gihe nyine n'agaciro kawe nako ni gatoya cyane. Kubera ko nimba umukobwa agufata neza cyangwa se nimba kubaha, ntabwo azigira abura amagambo yo kukuganiriza. Noneho nimba gukunda bireba ari ibindi, biragoye cyane kumva neza ko kubera ko umukobwa atarimo arakuvugisha cyangwa se umukobwa yarakwimye igihe ukumva neza ko ari we musore wenyine arimo aravugisha. Ndakubwiza ukuri nimba umukobwa adashobora kuba yakumva neza ko agomba kukuvugisha, ntabwo ari wowe musore wenyine barimo aravugisha, hari undi wundi uba urimo urafata icyo gihe cyawe adashaka kuba yaguha. Ibyo by'ujye ubimenya ndetse ubimenyere. Nimba ubona ari wowe umwandikira cyane kuruta uko kwandikira, ujye umenye neza ko uri kure cyane y'amahitamo yiwe. Ntabwo azigera guhitamo, kubera ko nyine yaba ari uguhitamo ntabwo byari gufata igihe kingana gutyo kugira ngo amenye neza ko ari wowe ukwiye. Umukobwa ntabwo azigera ananirwa cyangwa se aterwa ipfunwe no kwandikira umusore akunda, azamwandikira mpaka telefone yayujuze. Ariko nanone mu gihe yumva neza ko atari interested muri wowe cyangwa se mu gihe yumva neza ko nta kintu na kimwe agucaho, ntazigera kwandikira. Rero nuzajya ubona ibiganiro byanyu cyangwa se ukabona arimo aragusubiza gakeya rimwe na rimwe ntanagusubize, nushaka nanone ujye umenye neza ko bishoboka cyane ko uwo muntu nta marangamutima nta kintu na kimwe akwitezeho.
Niyo mpamvu buriya nimba wandikira umuntu ukamwandikira amagambo menshi ukabona gwa yakaze jambo kamwe ngo yego ngo koko se nushaka kujyemeye neza ko hari kitameze neza. Ikindi kintu cyakabiri buriya cy'ingenzi cyane nige umukobwa arimo aravuga ku bandi bagabo cyangwa se arimo araganira ukumva amajwi y'abandi bagabo yiganje mu biganiro byiwe nkawo udahari. Noneho bikaba bibi cyane mu gihe we yita kuba ex wewe cyangwa se babandi bakundanye wowe kamera nkaho wagiye ku ruhande. Ibyo bintu birababaza cyane mbega ni ukugutesha agaciro ku buryo bugaragara. Nuzajya ubona bimeze gutya nushaka kujya umenya neza ko byange bikunda hari ikintu kitameze neza utangire kujyana ibintu gakeya umenye neza ko utarimo urashakwa aho ngaho urimo urabarizwa. Aho ngaho ikintu cyiza ushobora kuba wakora mu gihe umukobwa ameze gutyo ni ukubloka nimero yiwe wamara kubloka nimero yiwe ntongere kuba wamuvugisha kubera ko nubigenza gutyo bizahita bimuha message ko nta mikino nta n'igihe ufite kuba wamutaho. Ariko nanone nukomeza kuba wamuha igihe ukamuha amahirwe yo gukandagira ku mutwe ndakubwiza ukuri ko nawe azabikora rwose nk'uwikorera. Buriya abakobwa ikintu kimwe bazira ni ukubereka ko ubitayeho cyane nubereka kubitayeho cyane yego nanone nyine bizakurikira nabyo uzamenye neza ko uzabyirengera. Hari abakobwa bazira kubitaho cyane ukagira ngo kubera umwitaho cyane bisobanuye neza ko agomba kukwiryaho cyangwa se akagukorera ibintu atagakwiye kuba agukorera. Rero abakobwa nk'abo ngabo ujye ubamenya numara kubamenya bagendere kure. Ikintu cya gatatu buriya kizakwereka neza ko umukobwa nubwo muri kumwe ariko n'ubundi nta marangamutima nta n'urukundo agufitiye uzajya usanga arimo arapretendinga cyangwa se arimo aragerageza kwigira uwo atariwe cyangwa se akigira nk'akwitayeho ariko mu by'ukuri atakwitayeho. Buriya umuntu urimo urigira ibintu adashaka ntabwo bizakugura kuba wamubona uzahita umubona mu maso uvuga ati uno muntu ntabwo nkeneye hano nubwo arimo arigira ibi ngibi. Umukobwa upitendinga ko akwitayeho atakwitayeho nushaka kujya witonda cyane kubera ko icyo gihe ntabwo abagukunze aba hari iyindi mpamvu irimo iratuma apitendinga namara kubona ibyo akeneye ntabwo azongera gupitendinga. Icyo azakora ni kimwe azahita kwereka isura yiwe ya nyayo hanyuma narangiza yigendere. Ni nayo mpamvu rero numubona arimo apitendinga cyangwa se niwumva neza ko hari akanugunugu ko arimo arakubeshya atigeze agukunda byaruta cyane ugakiza amagara ukigendera kubera ko nyine umuntu utarigeze ugukunda mu ntangiriro ntabwo nkeka ko azigera gukunda mwirangira. Umuntu iyo agukunda ako kanya kikubona nyine ntabwo arindira igihe runaka kugira ngo icyo gihe abe aricyo azagukunda. Buriya umukobwa utagukunda cyangwa se umukobwa utagukeneye nujya kuba wamuganiriza nta kindi kintu azahita akubwira. Azahita akubwira ko afite boyfriend nubwo ataba amufite azamuhimba cyangwa se bitaba ari ibyo ngibyo ukamubaza ati kubera iki nkwandikira message nyinshi ntusubize agahita akubwira ati nari naryamye always ibitotsi bye ntibizigera bishira. Ntabwo ari uko aba afite ibitotsi ahubwo ni uko burimo uramutesha umutwe nuko ataba gukeneye nyine mu buzima bwiwe. Icyo akeneye ni uko umuvira mu buzima ariko nanone wariziritse ariko ntabwo agukunze habe na gato. Buriya kwigira uwo atariwe cyangwa se gupretendinga nicyo kintu cya mbere umukobwa azakora mbere yuko ayivuze ko yakwanga. Buriya kukwanga biza nyuma ariko nanone buriya umukobwa kugira ngo akwangwe abikwerurire nuko aba yarakweretse ibimenyetso byose wakabaye ubona ariko ibyo bimenyetso ntubyumve ukabirenza inguhe nyine ukavuga ati ndakomeza ngerageze wenda igihe kizakunda. Hari ibidashoboka kuba wabigerageza hari ibi ari ngombwa ko ugomba kubireka nyine ukabireka bikagenda kubera ko ntabwo bishobotse. Rero umukobwa nimba kweretse neza ko adashobokanye nawe cyangwa se atagukeneye sinumva impamvu yo kugerageza. Buriya ukumva neza ko ikintu udashaka nyine utagishaka n'umukobwa nawe iyo yakwanze yatagukeneye ntabwo abagukeneye ikiba gisigaye wakabaye ukora ni ukugenda ukiyubaka noneho ukamwereka neza ko kuba ataraguhisemo ari ryo kose yakoze hanyuma warangiza kubikora gutyo ukigendera ikiba gisigaye ni ukuza kwirukankaho. Ariko none azakwirukankaho mu gihe wamweretse neza ko wowe ubwawe utamukeneye kandi utigeze umusarira nk'uko abitekereza. Ikindi kintu cy'ingenzi ugomba kuba wamenya buriya ku bagore ntabwo abagore bavugira aho ngaho ntabwo bagira la verite nk'abagabo biratandukanye. Umugore we arakurerega akajyana gake abagabo be bahita bakubwira ariko abagore bo babanza kukwereka ibimenyetso. Ibyo bimenyetso unaniwe kuba wabyumva cyangwa se unaniwe kuba wabibona ikiba kigiye kuba cyakurikiraho n'iki ni ibikorwa akagusuzugura koko ukabona neza ko utazi icyo arimo arakuziza. Ujye wibuka neza ko mu gihe umugore atagukunze kukubeshya rwose ni ibintu bizamworohera ntabwo bizamugora cyane. Mu gihe umugore mu gihe yagukunze kugira ngo akubeshye byo bizagorana rimwe na rimwe ntibinashoboka kuko agiye kukubeshya umutima uramurya.
Ntabwo umukobwa ugukunda azigera akuburira igihe. Uzitegereze buriya umukobwa wese iyabonye message cyangwa se iyabonye call ya wa mugabo aha gaciro ndetse yubaha ayitaba mbere y'ikindi cyari cyo cyose niwe mwana ubwo mwa muri kuganira business cyangwa se ikindi kindi. Ubwo ati excuse me hanyuma akita uwo munda akamubwira ko ari mu nama. Ariko mu gihe atabishaka cyangwa se mu gihe atagukunze we ntazigera nagufata. Sinzi impamvu abasore mudakanguka ngo mumenye neza trick. Abasore turabwirwa ariko ntabwo twumva. Akenshi cyane twumvishwa no kuba barimo baradukorera nyine ibintu bya mfurambi. Ariko mu by'ukuri wakabaye ubimenya mbere yuko bakumvisha nyine amagambo atameze neza cyangwa se bagusuzugura imbere y'abantu bakubaha cyangwa se imbere y'abantu baguha agaciro. Rero be careful ugikora igikwiye kuba cyakorwa. Ikintu cya kane, uzitondere umukobwa utajya ukubaza ikintu bita personal question cyangwa se ibibazo bikwerekeyeho by'ubuzima bwawe. Mbega nyine akakubaza ati Oliver Grant uwuhe, ukora iki, ukunda iki, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine. Mu gihe umukobwa atarimo arabikubaza nuko atabari interested kuba yabimenya nyine. Yaba akeneye kuba yabimenya yakaba yabikubaza, ariko mu by'ukuri ntabwo akeneye kuba yabimenya kubera ko nyine nta yandi marangamutima agufitiye. Nimba umugore nta matsiko agufitiye ubuzima bwawe, imibereho yawe, ibintu nk'ibyo ngibyo nyine, igisubizo kiba kigaragara neza ko ari oya, ntabwo ari interested muri wowe, ntabwo agukunze. Buri muntu ugukunze azifuza kumenya byinshi cyane bikwerekeyeho. Nanone mu gihe umuntu atagukunze azaba arwana n'iki, ajye kwiyuzuriza umutwe ku busa? Nubona bimeze gutyo rero ujye umenya neza ko hari kitarimo kiragenda neza. Biragoye cyane kuzigera ubana n'umuntu mudashaka kuba yamenya ibyawe cyangwa se amenya ibyerekeye kuri wowe ngo guhanyuma ugende wizere neza ko uwo muntu agukunda. Ntabwo agukunda kuko agukunda yakabaye arajwe ishinga no kumenya byinshi bikwerekeyeho. Ikintu cya gatanu, buriya uzitondere umukobwa mu planning cyangwa se muvuga ngo turibuze ko twasohokera hano hantu kino gihe. Icyo gihe cyagera ukabona arabikansarinze, ntabwo ashaka ko murimuze kuba mwajyana. Akenshi cyane ibyo ngibyo abikora kubera kubura uko nyine akwikiza. Buriya urebye mu mutima we cyangwa se amagambo aba yavuze mbere y'uko abikansaringa, ushobora guhita umenya neza ko nyine nta rukundo agufitiye. Buriya uzitegereza umuntu uha agaciro cyangwa se umuntu wumva neza ko ugomba guha agaciro ibyiwe, ntabwo uzigera ukina n'amarangamutima cyangwa se ngo ukine na plan mwagirane ngo uzikansaringa uko ushaka. Oya, kandi umwitayeho uzazikansaringa kuri wa wundi utitaye kubera ko nyine ubona neza ko nta gaciro nyine bifite. Ibintu uha agaciro nta na rimwe bizigira bigusobwa cyangwa se ngo wibeshye itariki cyangwa se umunsi. Iyo atagukunze cyangwa se iyo atagukunda cyangwa se iyo atakwitayeho, agaciro baguha rimwe na rimwe n'igihe yibagirwe ko mwigeze kuba mwagirana na plan. Kubera iki? Mbega nyine yumva neza ko umudisgustinga ntabwo agukeneye. Uyu ni wa wundi uteka ryose uzaba ufite excuse cyangwa se uzaba ufite impamvu atakoze ibyo yagakwiye kuba arimo arakora. Kintu cya gatandatu, uzajya ubona always iyo muri kumwe aba yagize inshuti telefone ye kuruta mbere hose. Nushaka ujye witonda, buriya umuntu utagukunda nta kindi kindi azakora uretse gufata nyine telefone akayigira inshuti. Kubera iki? Ntabwo agukeneye, ntabwo akeneye kuba yakumva. Akeneye kukumva, ntabwo yakabaye akora ibyo ngibyo nyine kubera ko aba afite inyota y'amagambo yawe cyangwa se yo kumva icyo uribuze kuba wavuga. Ariko iyo abona nyine ntacyo agutezeho kirenze, azafata telefone yiwe kugira ngo akwereke nk'aho ari ikimenyetso nyine cy'uko atagukeneye. Uze witondera abantu bameze gutyo. Uzitegereze n'umuhungu ari umuhungu mugenzi wawe iyo afashe telefone mu gihe murimo muravugana, akenshi cyane ubona nk'aho ari agasuzuguro. Rero iyo umukobwa nanone arimo arabigenza gutyo, icyo gihe rwose aba ari agasuzuguro kagaragarira amaso. Ntukabyirengagize. Nubibona always musohokanye ukabona ahora na telefone mu ntoki ze, nushaka ujye umenya ati byange bikunda hari ikintu kitameze neza. Ikintu cya karindwi, nimba musohokana cyangwa se mwagiye kuri date ugasanga agezemo hagati yari kuri telefone nakwitayeho, ukajya ubona nyine n'igihe ahugukiye avuye kuri telefone ahise avuga ati waruzi n'ibindi mbonye plan yihutirwa ndagiye. Icyo gihe rwose sinzi impamvu mukomeza kuba mwagerageza. Icyo ni ikimenyetso cyerekana nyine ko atagukeneye. Wenda barambiwe telefone, hanyuma yamara kurambirwa telefone akabona nta bindi bindi biribuze kuba byamuza, akareba nanone kurebana mu maso nawe akabona biribuze kuba byamurya mu maso, nta kindi kindi aribuze kuba yakurikiraho uretse gufata umwanzuro akavuga ati waruzi n'ikindi, reka nigendere muve imbere nyine kubera ko ntabwo mukeneye rwose.
Umuntu ugukunda, umuntu ugukeneye ntabwo azigira arambirwa kuba ari kumwe nawe. Buri mwanya wese, buri segonda ryose muzajya mumarana, azajya yumva neza ko iryo segonda riri ry'umugisha, riri blessed. Ni nayo mpamvu rero, be careful, nuzajya ubona ibimenyetso nk'ibi ngibi, nushaka ujye umenya neza ko hari ikintu kitameze neza. Ikintu cya munani ni ikintu nacyo cy'ingenzi cyane. Nimba ubona umukobwa na narimwe ajya yumva neza ko akeneye kuba yaba ari wenyine muri kumwe, icyo gihe ujye utekereza kabiri. Kubera ko impamvu adashaka kuba yaba ari wenyine nyine muri kumwe, nuko atari interested muri wowe. Arumva neza ko nyine atagukeneye. Buri umukobwa ugukunze ndetse umukobwa ugukeneye azakenera igihe cyawe wenyine, wowe nawe. Kubera ko icyo gihe nyine aba yumva neza ko ari cyo gihe mugiye ko mwaganira ibyo yumva neza ko akeneye kuba yakumenyaho. Ariko mu gihe yumva neza ko atagukeneye, ntazigera akora iryo kosa. Nicyo kintu abantu nayo benshi bitiranya, kandi mu by'ukuri kukitiranya kwabo ugasanga bivuze ko byabagiraho ingaruka, kandi bitakabaye kuba ngombwa ko bibagiraho ingaruka. Ibi biba ngombwa cyane iyo afite icyo agukeneye, cyangwa se iyo yumva neza ko ari cyo kigukeneye agomba kuba yakubonaho. Niyo muvuze ati muri buze ko mwahura, guhura nawe birashoboka cyane ko yabyemera kubera icyo agukeneyeho. Nanone ariko nanone yaza ukabona azanye n'igihiriri cy'inshuti ziwe nyine, inshuti ze zose arazitumiye barazanye. Rero nuzajya ubona bimeze gutyo, nushaka ujya umenya neza ko hari kitameze neza. Ntabwo bashaka prive yawe nawe, oya. Ntabwo bayikeneye rwose, aho yava ikagera hose azayirwanya. Ikintu cya cyenda, nuzajya ubona umukobwa atari excited kuba muri kumwe, cyangwa se kuba muri hamwe, ukabona ntabwo bimushimishije. Icyo gihe nushaka ujye witonda cyane. Buriya umukobwa wa nyawe, umugore wa nyawe, nta kintu kizigira kimushimisha nko kubona ari kumwe n'urukundo rwiwe. Ariko nimba utari urukundo rwiwe, birumvikana cyane ko afite uburenganzira bwuzuye bwo kuba atashimishwa nawe. Nawe uri kumwe n'umuntu utagukunda, ntabwo washimishwa no kuba uri kumwe n'uwo muntu. Ariko mu gihe uri kumwe n'umuntu ukunda, ndetse wumva neza ko ukunze bya nyabyo, uzishimira cyane kuba muri kumwe. Niyo mpamvu mubwira ati rero ujye umenye neza aho ukenewe n'aho udakenewe. Nimba umukobwa akwereka ko atakwitayeho, rero nicyo gihe ngo utangire umenye ati yego ntanyitayeho, ariko se njyewe koko nicyo gihe ngo nkomeze kumwirukaho. Nimba atanyitayeho, gute nkomeza guta umwanya, gute nkomeza guta amafaranga yanjye, kandi mbona neza uno muntu atatwitayeho cyangwa se atanyitayeho. Byaba byiza rero ukavuga ati okay, nimba atanyitayeho nayo ntabwo agomba kuba namwitaho. Nimba umuntu ataguha agaciro, kuki wowe umuha agaciro? Nimba ataguha agaciro, nawe ntuzigere ukora ikosa ryo guha agaciro umuntu utaguha agaciro. Ntuzumve ngo ugiye guserera nawe, ugiye gukora ikindi kintu kiribuze kuba cyatuma wenda hari ibindi bintu bibi bikubaho, oya. Icyo uzakora ni kimwe, uzamwima agaciro k'igihe cyawe. Ntuzigere umuha igihe cyawe, ujye uhora iteka ryose wigendeye. Mbega nyine ibyo bintu bizagira umumaro cyane kuruta uko wajye guserera n'uwo mugore cyangwa se n'uwo mugabo. Ikintu cya cumi, nimba umukobwa agusaba ikintu bita personal space, cyangwa se yumva neza ko akeneye kuri buze kuba wamuha igihe cyiwe, adakeneye kuba yaba ari kumwe nawe, icyo gihe ni ikimenyetso cyiza cyane kikwereka ko atagukeneye. Buriya umukobwa wa nyawe cyangwa se umukobwa ugukunda, nta kintu kizigera kimushimisha nko kuba yafatwa cyangwa se yakorwaho n'umuntu akunda. Ibyo bintu birabanezeza rwose. Umukobwa wese ahava akagira uzamubaze w'umucuti wawe ati niki kigushimisha, azakubwira ati ikintu kinshimisha ni uko umuntu nkunda ari buze kuba yankoraho. Bizamushimisha cyane. Ariko nanone mu gihe atagukunda, uzabyumva n'ujya kumukoraho. Nta kindi kintu azahita akora, azahita akwishituza. Kubera iki? Ntabwo agukunze. Umukobwa utagukunze ntabwo aba yagukunze rwose. Ibyo ni byo nabashije kuba nabategurira uno munsi. Ndakeka mumaze kuba mwabona ibirimo birajyamo mbere. Nimba nawe ufite umukobwa ukugira nk'ibyo ngibyo mvuze, byaba byiza ugatangira kumenya neza ko nyine icyo gihe hari ikindi kintu cy'ingenzi ugomba kuba wakora. Kubera ko nyine ntabwo akwitayeho. Umuntu utakwitayeho ntabwo aba nakwitayeho nyine. Nakoze cyane kubana nanjye ikiganiro bakita isi n'abantu, naho njye gutegura ndetse nkanakugeza nk'ibisanzwe. Ndi Oliver Regra, ni muri mushyashya ku muyoboro wacu wa YouTube. Nakubwira ati ukande subscribe kugira tujye tubana mu biganiro nk'ibi ngibi. Nimba uyikanze ubu ngombi kubwiye, urakaza neza mu muryango mugari w'isi n'abantu, umuryango utazigera wicuza kuba warajoininze. Ciao ciao, hasta la vista. Mugire Imana mutibagiye kugira amafaranga mu mifuka yanyu.